munyumve cyane. Nshimiye abantu bose banyifuje isabukuru nziza. Kuriya nimba wa mugana ruko imyaka nyine hayigenda. Hari ukuntu nsigaye mbona umuntu anyandikiye message nziza kama nizera. Kama nizera ibintu anyandikiye ndimukunda nk'umuntu ari mukunyaturaho nk'ikintu cyiza kama ncandika ahantu kakibika nkavuga ati uyu muntu atekereje neza. Nukuri ejo nagize isabukuru y'amavuko nabonye abantu hariya sasa niho hariya niho nzande ari umuhungu wa mama gahinshuti yanje uba kitengera yarampamagara arambira ati yewe ati kabisa cyakoze ufite atufite inshuti pe atufite abantu ati nabonye abantu bagupostinze ndatangara vrema yemwe abantu mwampostinze audience yacu ya Kanyamukwengo abafana bacu n'abantu bose badukunda mwanyifurije isabukuru y'amavuko ejo ibintu mwanyandikiye ndabizirikana byose ndabifite narabibitse oya rata gift ntabwo arizo ziba ziri ngombwa gift ntabwo arizo ziba ziri ngombwa buriya gift ya mbere njewe nemera kandi mpa agaciro ni amagambo baturaho umuntu mwabantu umuntu wese wanyifurije isabukuru nziza ejo mwarakoze cyane mumbabarire umuntu uwo noba ntarashubije mu gikari uwo ntuba narashubije wenda ngo mushimire ni ukuri kw'Imana message zari nyinshi pe singiye kubesha ndi umuntu ugira chat nkeya ariko iyo habaye nka kiriya gikogwa urumva abantu benshi barakwandikira n'abatageza bakwandikira ukabona barakwandikiye bakwifuriza isabukuru nziza abatanyandikira ntago bivuze yuko hariya rero niho mbonera ko nubwo mutanyandikira murankunda ana wimurenge butwigisha iby'imurenge kuko turi manga atoto tibagirwa iby'imurenge Kanyamukwengo wimurenge utwigisha iby'imurenge kuko turi manga atoto tibagirwa iby'imurenge Kanyamukwengo wimurenge utwigisha iby'imurenge kuko turi manga atoto tibagirwa iby'imurenge no Okay, reka tubirize abandi mwaramutse mwebwe mukurikiye Kanyamukwengo comedian bahaye ikaze muri ikiganiro ni ikiganiro kiri official ikiganiro kiri professional kubera ko abantu turi kumwe ndabona ibintu byahindutse hanyuma mbahaye ikaze ariko n'ubundi ntabara bahaye ikaze reka mbanze mpe ikaze abantu turi kumwe murakaza neza mu kiganiro hanyuma reka mpere kuri nyakincha umeze neza Meze neza. Eh mama. Meze neza. Namahoro. Ubuse mvuge wikinde kiki. Nushaka uhera ushaka. Gwa wa mutsima wemeye ngo bazaba bugiye bahereye mu mbavu abandi ngo babubise. Okay. Ndaje mu kanya gatoya. Kanyamukwengo meze neza. Meze neza kabisa. Kawe. Na buchafu. Sire kabisa ya bakongomani ya indi yuzuye ya bakongomani kabisa umwaka nyuma y'imyaka 5 nzoje kwiyamamaza ku budepite ko nditoza nabonye uri kurira ngo ndi hari sura mugabo siwe nta muntu wari hafi iwe ngo amuheze kumuswara yihanagure toje nayo ngo aratsindwa none ariko yamarira ngo abantu batagize ico bakora ngo niyo bongeye mwaka utaha noneho bazomutabara ubu yihangane turi ya mamariza rimwe aha yabaye mahuzu bayita gutereka mpere kuri aya mahuzu cyeje ari sanchane nabanje kuvuga ise ni impande ni matisi ako ni nkaho ako ndi ahubwo ndi kumva ari nka ajya zahuzu zihenze bazita gute zazindi Lebe ni zihe. Za huzu nyine za zindi za sepeya zimeze. Ni sepeya. Ni speri. Speri. Za zindi zimeze ukuntu zifite karite. Ndumva ntabwo ari tisi ukundi. Speri. Iyi
iyo ni ya Kanyamukwengo Spare. Spare gira henda, spare. Uzi spare ko ari bihumbi hafi amadorari ijana zirenga eh. Ari ni dolari 200. Ariko abantu ababirebera kure. Ubirebera kere wabona ari nk'urupande nyine. Ariko keretse nyine nkabegereye hano bakumva ino material yayo ibuntu meze. Cyangwa bagakoraho bakumva. Eh. Okay, hanyuma kubera iki design Kanyamukwe? Wahisemo kwambara gutya. Uyu munsi sinzi nahisemo kwambara gutya. Eh, ni ibintu byinshi. Cyambere hari iduka risigaye ritwambika. Niryo twaje kugira ngo dusigaye twambika. Ariko twebwe ntabwo dukodesha. Barabambika. Hari abantu bakodesha iduka rikakwambika ukaza uje gufata mu iduka amahuzu ukayasubizayo. Abe simbavuze ariko bari yizi bimenye. Eh hari abambara ihuzu warangiza ukayisubizayo. Ibo bakayambara. Cyo kera urabavuze none ko kera mbise mbamenye. Oya nta muntu mvuze ibyo ni byanyakinshasa abuketse nabawe no ikimenye imenye nuko ntuye mabura isafa ntubavuge nawe yabamenye kare emabu takundi tubafatiye ibanga nizo niko nsobanura twebwe iduka ritwambika ntabwo ari iduka ryo kuvuga ngo turajamwe dutora amahuzu tuze wenda hano tuyakorana ibiganiro ejo nejo ubundi bayatuburane twebwe riratwambika donc avuga none nambaye neza nkanyuma y'ukwezi navuga ngo ko dukeneye kujya wari wambaye buta nyibure nsange wenda bayakodesheje kubandi ariko twebwe uko batwambika umuntu nyine aragenda kareba imyenda idukwiriye yotubera twarangiza tukayigura ariko nyine urumva twebwe ga nkaba brand ambassador niko novuga tugura kuri hari discount tugira ariko tukayagura akaba yacu ntabwo tuyafatira ubusa turayagura twe turayagura tukayajana kaja tukayaguma niri ngiri rwose uzoshaka ko ndi mutiza nyuma ya mezi atatu azoze ndi muheze ndi mutize ntakibazo icyo nico kimenye imenye nuko yari ko ndishite hanyuma mwese niyo mikoranire mu mwese mikoranire umuntu twambika rero ni iduka riri kitengera yukose so nyiri iryo duka ni umuntu muzi wenda ntitwabivuganyeho cyane ntitwabivuganye ko ni umuvuga ariko ngira ngo nta nico bitwaye umuntu gucuruza amahuzu kandi karacuruza neza ni akazi keza twambaye neza ni nacyo dushaka ni ukugiraho n'abandi bose baba bari muri Kenya abari hanze ya Kenya abari muri Afurika no hanze ya Afurika hose araderivaringa kabisa muravugana uburyo yakugezaho ni umukozi w'Imana bita evangeliste Bizimana Paul Papa Mike. Okay, yeah. Papa Mike. Muramuzi cyane umugabo w'amagambo menshi agira n'akantu kamfashije. Kavuze ngo umunyabwenge ngo yagize gute ngongo ngo yari umuntu uze ngo azaceceka ngo bene bizo mu bihe bene bizo sinzi ukuntu yavuze. Uza wirinda kumuvuga. Bizimana Paul rero niwe muntu ufite iduka acuruza imyenda yose. Acuruza amashati, acuruza amapantalo, acuruza amakoti ariko cyane acuruza amakostime. Acuruza amakostime murabona ko mwamba bose bambaye full ibyo kera twitaga ngo ni compare ariko nanone hari akantu yashyizemo abantu bari kureba uziko imyenda ya nyakinchasa ya mahuzu ye asa n'utu tudomo turimo hano mase twakwambara ibidasa iri niryo banga aga ni byo mwasha aga ni urebera aha ni urebera rero mu designer oya umuntu nyine ureba abantu akamenya ibibakwiriye akamenya n'ukuntu mujanisha bigahuza so yararebye abona ino koti harimo akantu gasa n'iri koti rya Nyakinchasa aratwambika gutya Paul vurema niwe muntu utwambika ku bantu bafite nimero za Paul Bizimana M afite amako irijanje mugani yaranshekeje irijanje ngo nijye abastar abantu bataje kurireba wende ngo bagire ngo na pasteur yo kwambara oya cyane biteye ubwoba kandi sinari mbizi ntago nari nzi ko Bizimana yatekereza bino bintu ariko nubwo muhamwe yama ngo aba pasteur nimo bikunda muzoze mutira ba ndakibazo oya icyo nari nshatse ko mpanze neza kugatuga wenda arushaka kubona rino ryanje akabona wenda iwe ritumu atojyambara wenda ngo ari Jane mwikanisa cyangwa ari Jane hehe nuko ngo iri nijyanje nyine iri niryo Bizimana yabonye ko byombera njewe nkanje ikankwira muri ano materaniro yanje kuri YouTube ariko mana afite amakoti vraiment bitari blague asanzwe amakostime
ari karite kabisa abantu wenda ndibaza ko atari ugukabza hari abantu wenda basanzwe bamugurira aba pasteli abandi bantu basanzwe bazi karite za mahuzo ya Bizimana okay yeah. Urakoze cyane reka tuve kwihuza gato ya hanyuma mbere yuko ngera kuri nyakincaza hari ikintu cyantangaje nyakincaza sindi niba nawe cyagutangaje ibi birato ntibisa ariko se kari banga aya kamera ma iba kubikurura n'ukuri abantu babibona ubi zooming ikirato cyamwe ne mama bashobora kuba baramugura njebe twaje mbanza kugira ngo wenda iki yanogereje isiraje ariko do munsi birasa hejuru ntampamfa kuba munsi bisa ni bya bintu nyine by'abastari urabitindaho se nabyo ni bya bindi nyine by'abastari sasa uzi iki kirato kirato nakiguriye iriye nakiguriye muri Aziya aho kandi muzi ko ariho hantu bazava ibintu byose ama originale n'amantu abantu rimwe arumenyereye kwambara ibintu bisa munyine ko biravaho twe kuza twambara imbushane ibidasa fakuba bisa munsi fakuba bisa munsi gusa nimba ruko tugeze umwaka niko bimeze kabisa ariko ni cha originale turaje tugere mu bushinwa gatoya ariko mbere tutaragira mu bushinwa ikibazo kimwe cyo mu bushinwa abantu bari bazi ngo ibintu byo mu bushinwa ngo ni inshinwa nyine yamvugo nyine ngo ni inshinwa kumbe naje kumenya makuru ko ibintu byahari by'indani mu gihugu ngo bari ama oji ayandi nk'iki kirato nyine hano baduheza nka hano baduheza nka kari baduha nka karite ya kane iyo ibyo bohereza no muri Afurika ni nka karite ya kane ariko ari yaba ibintu bya originale kabisa nyakinja uyu munsi nti tugaruka kuri ku muntu wakwambitse bamuvuze ko wabambitse numwe ariko nanone ngaruke gatoyo umusatsi wa ndabona ibintu byahindutse ndabona ako nakantu kumubiri ndabona hari uburyo usa n'uwabyibushemo urasa umuntu ufite franga siko bimeze uko namusize abantu ne wasigaye ugira utundu Nene mwasigaye ugira utuntu byagenze gusa bashaka kuneutralize ibintu by'abantu nyine ubukire bw'abantu bakaba ngo bagira ingi wabo bagira uto ngo yasinguye kumwe kugira utuntu ariko uga ese uga neza ko afite ibintu bakavuga ngo cyo emabo utuntu nuko afite utuntu nyine umusatsi turahenda cyane reba aya mahere sawu ane wayiguru uramubona muri ibi byose ndabyo ngiye kugaruka ndasoreza ku kintu kimwe kangaruke ku kirato hano ni kirato cy'abakire kinaganira dore kirato no mupanga kare iki kirato nyine gift oya naraciguri okay kirato tukivuye nyaka nca reka ngaruke gira gutyo kuboko tugaruke hanyuma tuje mu yandi makuru asanzwe oya gira kuri makuru nsigaye mbone ya kuri stade ay yewe mu yewe mu niko umenye kutanyuzeho rwose kuri ko urikoze ubusa Ngo agira gute benshi yajya akumva beneyo beneyo bumve kakazaye ako ubwo yanyuzehe niba Kanyamukwengo ubu ngubu badashobora kuba wenda yanyuzehe uyu aho mbibona Kanyamukwengo kuri iyi mpeta ibyo baba byose Kanyamukwengo niwe uzontanga niwe uzontanga kandi Inge abantu mperutse gutanga ariko nzotanga none sha uzogutwara zo cyakoze zahakura inzu umva nkubwiye cyakoze kanyamu nati twaze inzu umupfu abe yumva nkubwiye ate bana zana ako kantu bazoka editing kamuhe ibintu ni bibiri zana cyangwa utari taso ariko kariya kantu wa mugani musaza w'umuhungu yihagazeho umuhungu ntiyokoramo bwa kabiri ngo Nibi naba ngombwa eh 2010 na kangahera 2010 gutya na simpani bukaneza twigeze kuje gutanga sister none ngo tuhagere nibwo bwa mbere abantu bari basa nababibonye nari ntaraza muri bino bya comedy ariko yambagamo nyine none ngo mari kujya basaza umuntu bazaba mutanga ndagenda bo faraza araduhobe ngo amara aradusezera isi tasoni aradusezera gute
ujanye umuntu abantu bose bari bicaye bamuze barabona mukecuru ibo bamubasa nabantu urumva nti bari babiye basukiri amazi ariko sister twari twabivugiye hijya turamubwiye ati wewe ugende uvuge hakiri kare nta bintu uzufura bihari arayaduha nata yaduha turagusubiza je ebane twarahagaze none nk'iminota nk'itatu turongorerana nawe nti babantu babona nti twatwumvikana neza neza ndambwiye ati zana amafaranga arayazana aba makeya pari ara amubyezana eh koniko ndambwiye ati sasa ico iyo pratique noneho tuzongera tuyikore kuri nyaka incaza siko Tazo mugo. Oya tegura kabisa. Tuza kubigarukaho se cyangwa Okay, turaza kubivuga nta kibazo. Hanyuma reka noneho tuje ku buryo umwaka warangiye. Muri team Kanyamukwengo mumaze urumva umwaka ushize navuga ngo muri team nyagutomera harya nta umwaka warashize. Umwaka yagiye 2022 ari mu wakabiri. Urumva uyu mwaka urangiye abantu barimo kubona nyaka incasa na Kanyamukwengo nabandi nubundi bagiye batandukanye baza nubundi gukina muri team banyabaterugwa banguvu nabandi bata ako ngo yagize umutima mubi cyane ako kanzaze ukagarukaho ndagira ngo Kanyamukwengo kubire uyu mwaka wa 2023 wose hamwe n'umwaka wagenze gute muri Kanyamukwengo team bo uyu mwaka muri Kanyamukwengo team twebwe buriya rero kundu tumeze ino timu yacu ni nkuko baza ngo se mu nzu byagenze gute no mwaka wagenze gute urumva twe nta kintu gishasha kiba gihari twovuga ngo wenda ngo hari ibibazo byari byabaye byarashize hari cyangwa ni ibintu bisanzwe ariko mu byukuri uyu mwaka ushize wa 2013 na 2023 cyangwa na 2023 ya mwaka wa 2023 wagenze neza kabisa titwakoze sinovuga ko twagize imbaraga nyinshi cyane kubera izindi gahunda twari turimo ariko kandi n'umwaka watubereye mwiza ndetse no muri timu yacu bamwe baragenda nyabushishi niwo mwaka nyabushishi yagendeyemo hanze uretse ko n'umwaka wari washize nabwo aribwo nyagotomera yari yagiye nuko iyi myaka ibiri 2022 2023 ngo ni imyaka yagenze neza mu buryo bwa team kibyo twifuza twebwe ubundi turakora ariko cyane ntabwo tureba inyungu zino zo kuri YouTube zisanzwe ahubwo tureba n'inyungu z'umuntu ku giti ciwe muri team iyo umwe rero agiriwe amahirwe akagera ku byo yifuza twese abari insinzi ya team niko tubifata so uyu mwaka rero novuga ngo wenda ku ama video nti yabaye menshi cyane twagizemo amashuguri menshi twagizemo ingendo cyo gihe twa ndibaza umwaka utangiye cyo gihe nagiye i Bugande mu bitaramo aho nyaka incasa nawe yagumye ku yagiye mu Minembwe nyaka incasa nibwo yagiye mu Minembwe nawe avayo araza natwe naje ndi nagiye imbere yawe nagiye i Bugande imbere yawe yavuyeyo utamara nje nagiye mu kwa gatatu Game mu kwa ariko mu kwa gatandatu naje nibwo nari nagiye Bugande so urumva twagumye kugira izo shuguri kandi zose zari zikenewe ariko mu byukuri kandi byagenze neza nta kintu cyahungabanye twagumye gusurvivinga nyine kabisa nkuko bikwiye nta kintu cyahungabanye urebye nta na kimwe hanyuma nyaka incasa uyu mwaka navuga ko nibwo nyabushishi yagiyemo undi nibwo nyagotomera nawe yagiyemo wenda we never know uyu mwaka ashobora kugira undi muntu ugenda hanyuma ubona cyangwa se muri gahunda kugira ngo wenda ya team ikomeze kuba ari team hagomba gukogwa iki murateganya noneho gukora iki wenda undi nagenda umwe ntazosigara kina gutyo ariko nanone team izahoraho hari umukazana twabonye yari yaje sinzi niba
ari permanent ariko nabonye abantu nyine abantu baza banenga umuntu ngo karakteri ye ngo yaragwahaje cyane harababona biriya yakoze bakamagira nyine ngo nokuri gwa wa musaza bavuye rugurageze bukavu ngo basengere urugo rwa Kanyamukwengo na Nyagotome bakagira ngo nokuri ariko kandi nokuri nokuri hari ingo zimeze kuriya harabakazana babanye nabanyirabukwe kuriya harabandi banyirabukwe babangamiye mbese ni inyigisho twebwe tuba turi guhushutsa ariko nyine neza kugira umuntu yikosore ariko nabonye muri comment umuntu ngo ariko nguvu ngo ubaye imbwa y'umugabo ngo kandi akamwe eh ngo nje ngo umuntu akangirira ngo mama kuriya ngo no mukubita oya arundi ariko arundi nabonye wanya wanditse muri commentaire aravuga ngo ngo nyabona ngo ntumukaza ngo mureke gusebza ngo abanyamurenge ngo ntabwo ari uko nguko bameze so rero so kubasebza niko bimeze twebwe si bose kuriya reka ngubwire urano ni dukora ntabwo tuba twicara gusonga twama dupfa kurema ikintu ngo tukireme ngo kirabaye nuko dukora ikintu tuba dufitiye na kunatangira na example typique twama tuvuga ati runaka gusa ntago biba biri ngombwa kandi umuntu uje gutanga commentaire wenda iwe yabaye abanye na nyirabukwe neza ntabwo ariko abantu bose baba bameze ariko bitavuze ko abakazana aribo babi bonyine hari n'abanyirabukwe nabo babi bananiza bakazana ibyo byo ni ibintu bisa ubu n'ubuzima busanzwe butari n'ubwo abanyamurenge n'ubuzima bw'abantu bose bw'abanyakenya bw'abazungu bw'abanyarwanda bw'abarundi n'abandi hari abantu baza babana ntibumvikane nyine bakagira gutya ariko ikibazo bene wacu hari gaya yamabigira pasono ukamuntu yarakaye iriya bari comedy ntumukaza mubyegereza umutima iriya bari comedy nyabuna muzamureka kwa mu bifata mu bigira ibintu kandi umuntu yararakaye cyane none ubu ntangiye comment aba yarakaye yaradututse cyane ntumukaza ngo ibyo ngivyo ngo ngo gusebza ngo ngo ko murasebza ngo abantu ngo ibyo bintu ngo tibibaho abandi ngo ngo tukaza dukinisha ngo ibintu by'Imana ewe niba mutabigira bibako tuvuze tacho tuvuze ibintu by'Imana tacho tuvuze kanu ko bimeze hanyuma rero urumva muri team muri rusange imeze gutyo none se muri ya mukazana hari ikintu giteganywa wenda kuzana abandi bantu muri team cyangwa mukorana nyine muri buri ya buryo nyine musanzwe mukora bo ibyo nibyo turimo nibyo turimo urabona ko twebwe sasa ukuntu gahunda ziba zimeze kandi ibyo ngira ngo nabisobanuye kenshi abantu barabyumvishije team Kanyamukwengo tizi nyeganyega kandi iyo twe kugira ngo tugere igihe cyo kumva twozana abantu tugakorana bisanzwe byaba ari nk'akazi byaba ari nko ku promoting abantu nyine bafite impano tukabafasha tukabanyuza kuri cyane kugira ngo abantu babone kuko ni benshi bahanyuze kandi abantu bamenye banyuze hari hano kuri cyane yacu abantu benshi barabamenya uburyo bwose boza gukoramwo ntaje biba bitubwiye impamvu rero twe kubona twirinda gukurungira ngo tuze tuvuge ngo uyu muntu turamusayininze muri timu tumushizemo nuko twebwe imyaka yose tumaze kuva twatangira nka timu Kanyamukwengo na amatima ngahuzi amaze gupfusa hanze atakibaho ni menshi atakibaho so twebwe rero nje wiconza nirinda umuntu tworamuka tugakorogana ariko atari kuvuga hari duhuriye mu bintu by'akazi dukorogane mu zindi mpamvu ziri iyo ariko ibintu bya team kuvuga ngo nza n'umuntu muri team ni imarejo ngo nakoroganye n'umuntu wo muri team yanje ta uwo musaraba sinza nshaka kuwikorera kandi n'Imana iziguma kubidufashamo iyo mpamvu zubona twebwe nta ntitugira izo gahunda ibyo byose ejo ndi nibwo kaka tuganira n'umuntu mu munyamakuru wari yakujya wo mu Rwanda ara makuru yari kwambwira arangije ati se wewe Kanyamukwengo na timu yawe mwebwe mubayeho mute ndabwira ati rero uko tubayeho sasa ibyo ni byo banga ryacu ndikubwire me ni banga ndambwira ati uko tubayeho nitwe tubizi ya so rero impamvu timu Kanyamukwengo ubona nyine bagenda ubu nyine twari bane babiri bamaze kugenda dusigaye turi babiri habi nubwo hazosigara umwe hano hazosigara ari timu
nabariya ntago bivuze ngo baragiye ngo bavuye aba ariko nabantu babitekereza ngo bo nti turi kumwe nabo physically nyine kubuye twakorana video ariko kandi mu buryo busanzwe bw'ibikorwa nta gikorwa gihambaye turakora ku buryo twovuga ngo dukeneye support indi ivuye hanze ariko mu bikorwa dukora bisanzwe biri intano bariya nabo baracara naba ntago bakiri bariya naba mambure bati mu kugeza kera ya twe du turi team kabisa birumvikana abantu iyo bashize umutima hamwe nyine nta niyo boje mu bihugu bitandukanye team bari team noneho sasa deka tuve muri team gatoya tuje kuri Kanyamukwengo gitice haramukura taravuga Haramakuru ataravuga. Uvuga ayo makuru kuriya yaragiye nsigara ndasigaye mabwengo Kanyamukwengo kugite cyarindi zina. No uzi kuvuga ngo muri babiri muvukana mu gihugu kingana nk'iki turimo hawubona. Umwana wa mama mbona yurinde. Aranyica zarambwira ati ukuha mbona ngiye ahahijya mu Bashinwa. No ikintu cyanyishe. Wagere yarambwira ati mwana mama nje nari naratashe sinigeze nzinduka none naratashe moro naza muhamagara mwizi nagiye watoya ati basigaye banyita dawe nayo makuru nani keneye kuyumva iryo zina gani bari ryubatizo sinabimenye ayo makuru reka tuze tuyavuge neza impamvu navuze Kanyamukwengo gitice yagiye nka team ariko nanone ni umuntu umwe yagiye ariko nubwo yari yagiye nka team tubona ari gusinya ibintu by'ibitabo n'abashinwa bwaca tukamubona kuri nimize harya ziriya zo muri Egypte ni hajya niki wagezeyo ziriya ntuze zo kwa farao pyramide zo kwa ntuze zo kwa farao none bwacha tukumva ngo Korea bwacha ngo Singapore turagira ngo mu byukuri hari n'inkuru twakishije kuri papa legende none wo muntu arambwira ngo ya ngo Kanyamukwengo mukanya ngo twasangiye ngo chapati ngo niba ngo ari hehe eh na iyo kome ngo tusangiye chapati mukanya ndavuga ati si uyu muntu uri indege abanje ku ni transit se abanje kujya chapati hano ubona kugenda Mpuruyaha rero y'urugenzi imeze gute iyi interview turayikorana na Nyakinshasa tumubaza amakuru duhe Mpuruyaha wa munsi navuya nuko Oyarata urugenzi uko rwagenze ngira ngo nja gupanga isafari uriya mwene mama niwe muntu nzambwira gahunda zose kabisa pe gahunda zose abazizi abazi uko gahunda zimeze none kubera ko hari harimo gahunda ya brand nyine y'akazi urumva byanga byakundaga uyu niwe mujanama mukuru muri team tugira twagombaga kubiganiraho ntibyashobotse ko tugenda twese iyo bije no gukunda twese twari kugenda kuko twese amakaratasi turayafite ubu nyine mwene mama ahagaze bwuma ahagaze neza afite basigaye bavuga ngo duparitse neza mwene mama ahagaze neza mbere niho yakunda gutunze twa bucora neza yagiraga kireyo yarazi gucura ariko turicara tubona ko atari ngombwa umuntu nk'uyu iyi ni imari yigendera kugira ngo azoza guma acore ubu nyine mwene mama ahagaze neza afite igitabo cy'inzira yogenda ashaka ahubwo abashaka kumutumira bamutumira ahantu ariho hose nta kibazo afite mu rugenzi bo nagize safari yo kuzinduka iriya hakurya muri biriya bihugu byabera muri Aziya takwera mbo oya kwera mvuze nukwina tagira ngo nsiga bibiri zivuga nuko nari nazindukiye mu Bushinwa n'ahandi gusaho nabashije kubereka ni hariya mwabonye ahandi ntibyari ngombwa ko
kompaberega kubera impamvu zanje bwite ariko nyine aho nashatse kugira ngo nsangize abantu ko nageze ni mu Bushinwa no muri hano hijya muri Egypte muri bano barabu wende bizona inageyemo singombwa ko mbivuga nkabishira hano kuko ndibaza ko nta mumaro byogirira audience yanje niyo mpamvu ndovuga kuko ntacho byobamarira cyane ariko navuye hano wa munsi ese hari ku minsi ngahe hari ku minsi 17 17 cyangwa 16 hari minsi 17 nyuma ntibeshe 17 y'ukwezi kwa 11 nuko navuye hano ari saa kenda n'igice za ninjoro nibwo navuye hano ariko navuye hano nka saa sita nja kuri airport nicogeye wumvi uwo muntu wakubwiye ko twasangiye capati nawe ayo masaha twayisangiriyeho narayo sigabwira umunyakenya muca nasangiriye n'umuntu capati ya saa munani z'ijoro naramuvuze nuko yiga ni Mpuruyaha yemwe mutaje kuyifata ngo hari abazama bifataga ibukundi ni Mpuruyaha neza imuhira uko bageze ababaza ndagenda navuye imuhira saa sita z'ijoro fata akamodoka karanyirukankana no kuri airport nuko mwongere ku kiwanja baranatinda ziriya urabona hano Jomo Kenyatta habaho ntuze zibiri tamino zibiri hariho intro zibiri hariho ya iri internationale donc yuriraho abantu banyura bagiye bo sinzi nimba nije wenda wanyuze gusa ariko iyi ndiyo hirya urabona iyi yaha nisanzwe iyi nisanzwe nyine abantu banyuraho mugiye za kuko nje niyo nakunda gukoresha tugiye bo nuko nono hariya kuri iriya side indi urumva niho nuririye ya nono turag naratinze nagezemo ndatinda neza nuko narangije biriya byose byo gushakinga n'ibiki hafi saa saa kenda n'igice saa kenda nari mfite ya saa kumi mara akandi gasaha kose mu nicaye mukanya numvira aje basha nuko natiraza indege nyine tururira turagenda abantu mwanya munini kabisa mwanya munini amasaha menshi angahe ni menshi kangahe nyine menshi urumva menshi aya ntabwo twagiye direct urumva gahunda nari mfite muri hano mu barabo nari mfite yo gahunda ndi kugaruka ariko no kugenda narahanyuze ngenda hano muri Egypte kuvana na Egypte twagiye amasaha atanu ndangije kuva muri Egypte na Rwanda abantu bazi iriya hakurya ni amasaha icyenda amasaha icyenda mu ndege idahagarara se ariko iva hariya ntuze hano Egypte ija Rwanda ni igihugu kabisa itandukanye n'utu dutoya ni za zindi nyine zijya zigenda iriya hakurya nene kabisa nuko amasaha icyenda uvano amasaha icyenda nibwo bwa mbere naringiye amasaha none se muri ayo masaha icyenda bwa mbere naringiye amasaha habe n'atanu kuva hano na Egypte niyo menshi naringiye ubundi yabaga ari iminota 30 mukaba muri iminota nka 45 muri ayo masaha icyenda cyangwa hari nta mukikira wari uri aho se indege yose ni imikikira nuko kugira ngo ukaba ugize imikikira gusa hose kandi nari naririnze kujya mu kikira mu ndege ariko wagiye ariko sasa nagiye ugacana twageze Rwanzu reka tukubaze noneho ibintu byo kuva Rwanzu gutya niturangiza gahunda zo mu Bushinwa tubone kuzikomerezaho none ikibazo cya mbere abantu baza bibaza uburyo imizigo y'abantu bose baje mu ndege izija mu ndege kandi batari kuyibona kandi indege idafite butu kandi bashika bagashikira rimwe kandi nta ndege sinzi butu okay biraza kubitubwira ikindi cya kabiri abantu bagatekereza ngo se umukikira ubundi se hariya ugira butu yayo ngo indege nkiriye tavuze ko ari nini ni ukuvuga ngo uvuye ku mukikira ngo uzuhaguruka gutya
ngo ikame kunyuza urayavuga kubera ko si ayavuge uyanogereze kandi uyavuga kwari tushi tucishe hirya papa wanabivuze neza ngo iyo ndege ngo izija kure niyo nyine ako kantu tugire indege ntabwo navuga ngo wenda mfite ubumenyi cyane ntabwo ntabwo ari bwinshi nyine ni ugutega nk'abandi bagenzi bose bakagenda bisanzwe tu none nkiza hano ni Kigali cyangwa hano ni Bugande tabwiho uza utekereza kuja kumukikira uzugira gucya waje gutangira kuja kumukikira kera ngo muri murashitse nawo ziriya ibane uricara rwose ukaruha ukazunahaguruka ukaje guhagarara inyuma ukaje nko kumukikira nyine ugatinda ugasoka ugahagarara hanze kubera ko abari umwanya nyine space abantu uhagarara urumva iyo hagati nuko hagati y'intuze y'intebe abari umwanya munini kandi urumva abariho ibice nkabine ibice bine by'abantu abantu bamwe babicaye hano range hano hagaca mu nzira hano hakaje abandi hagaca mu nzira ni zibiri gusa umuge aho nari mvugiye ngo igira butu nubwo ngo hariya iriya ndege mugenda mwe n'ubundi niyo ibifite imizigo yanyu so nabibonye nanje urumva ari ukuntu mwamwicaye nyine mutegereje ko mugenda ariko muri airport indege ziba zaparitse iruhande none ukabona ukuntu bari gushyiramo intuzi ibikapu hano munsi y'amababa hari ukuntu bafungura munsi bakarundamo ibikapu nabibonye nanje ubu nyine nibwo nabibonye sinageza nita kureba aho ibikapu biza bija uretse ibyo wabaga bajyanye nabyo hejuru n'umukikira uba mwene ma nujayo utazuburi uyu gituma uca hejuru y'amakuru oya umukikira ni kawa ibyo ni mugabo yavuze wa mugabo yavuze oya ko ntakomaneza ne ibyo ni nje ntavuze nabonye nje sinagiye kuri be n'umukikira Je sinakoresheje umukikira be ndesinakoresheje n'umukikira simbizi wenda sinzi ariko nabonaga ari ibisanzwe nta kintu cy'igitangaza kirimo ikindi kibazo kuva hano uri mu masaha atanu hanyuma amasaha icyenda kandi byose ndumva ari ibihugu by'abarabu 18 byose ndumva ari hajya mu Bushinwa ubwo n'abashinwa nyine ntabwo ari abarabu ariko nyine ni abantu b'abazungu reka tubivuge gutyo hanyuma se nko mu ndege buriya babaha ibiryo bisanzwe nk'ibyo batanga muri izi ndege za hano haki mfite n'ifoto yayo hano ndabereka ka video kayo ka Snapchat isogo neza agatsima ni normal ko bura ndabizi ko ntakindi kintu yoyo kandi mbifite hano agira uhakana mbimwereka njewe narakariye nariye agatsima none bazanaga n'isogo abantu nabo bazi isogo ariko nyine zitetse ukuntu ariko nyine ni isogo zitetse neza nyine zimeze neza barakazanye ndagafite hano akavideo sinzi nubona keretse ndatangara nanafashe na Snapchat mpamvuga ati none ndi isogo mu ndege karabaye ariko nyine ebane bazana ibyo kurya noneho bariya batipe ni hatari hano kuva hano nahariya twageza tujya nawe wagende wavuye hariya mu ndege warabibonye ni nk'utubiswi ni utu two ku muhanda turiya dusanzwe tuno twabana nitwo naho hariya uzugira nari kumbwira ngo nsinzire ibyo kurya bikaba biraje nagira ndagira gucya kera kariya kabiri kandi nyine nahagarukanye kabiri ibyo kurya naherutse n'ibyo mu nde nagezeyo sinarya nasubiye kurya ngeze hano ebana ariko hariya murarya buri kanya wagira urasinzira ukabona bazanye utuntu wagira ngo urahumiriza ukabona ngo bazanye utu hariyo kabisa icyakoze bazi gufata abakiriya neza ifaranga batanze z'itiki uzuvuga ngo itiki iragendutse kabisa bumeze neza wasabye nk'akantu nigeze kujya ahantu nsaba akantu ntazi kubera ko ndi kubona abandi bari kukanywa noneho sasa ikibazo sinari nzi ko bazabanavuga ngo sinari nzi ko bazabanga ngo biyongeze ariko ubanze bitandukanye indege ziratandukanye uriyongeza
sinari mbizi nari nzi ngo iyo wahisemo nyine nuko ba wahisemo hariya bariko bazana urumva ibyo n'impamvu byo kumwe bitariko bigira bariko bazana ibyo kujya bakabizana biherekejwe n'ico kumwe amazi amajuice ibiki bakamabizanira rimwe bakaguheza byose none hariya bariko baje kugarura ibindi n'ubundi bijya bya mbere utabimwoye kamazi uka nari mfite amacupa imbere yanje gera hano kubera ko ndi umuntu cyane amazi azagira akananira bakazana ngifite andi ibo bararunga gusa ndakeka ibibazo byo mu ndege reka tu nibyo ngibyo nibyo ngibyo ntibagire ngo none twari ko ariko nibisanzwe haraho nyine bicanga n'abandi bidacanga ariko nibisanzwe kwagira ngo tumve ko hari itandukaniro reka twinjire sasa mu Bushinwa ugeze mu Bushinwa duhe duhuzima bwawe wabayemo iminsi wamaze hariya mu Bushinwa uko wahabonye warubayeho gute usibye byari byakujanye ubundi buzima busanzwe bumeze gute kuri wowe bwakubereye gute bwa mbere bwarakomeye amakuru nabashije kumenya imabwo nuko inzu yararimo hari harimo ibase hatagira imwiziko hatagira mwe tagikombe taki aya rezo urumva urumva ibase umwe muri hotel izogira ibase gute urumva n'izino nzu za kwagiye hariya dufata BNB niyo nari ndi mu izi nzu zino za maison de passage oh yes yes maison de passage biri passe gusa niyo nari ndimo kubera ko ahantu donki ibyo twariko dushaka nyine ibyo nari nagiyemo iyo aho hantu hariho ari amazu nyine kandi urumva ari amazu ari ukuntu asa naho agira privacy kurenza hoteli kuko hoteli bari y'abantu bose bagira gutya ariko zino maison de passage nyine nazo ziba zimeze nka hoteli kuko wishura nyine nishura buri munsi kimwe na hoteli buri joro murishura nyine ariko urumva uva kugira ngo bikorohere gushurira rimwe kandi nje byose nabikoze nk'irino navuye hano nabirangije ibintu byose bimeze neza nagiye gusa nyine mpitira mu nzu ubuzima bwa hariya rero kiriya gihugu kiragoyewa ni cyiza pe nyine urakireba ukabona gifite itandukaniro nino mu buryo busanzwe bw'imyubakire ni n'ukuntu giteye kibereye amaso yane ariko kiragoye kuvuga ngo kujayo nyine nk'umuntu ugiye kuja guturayo ari umuntu ugiye ngo agiye gutura shavye mu mucanga kuko icya mbere ururimi ntacongereza ngo ntacongereza bikoze kandi si ukuvuga ngo ntibakize bo hari ntibakize abenshi ntibakize ariko icyantangaje nuko n'abanyeshuri biga muri za kaminuza nabo usanga imvugo yaba ari igishinwa nabo ni igishinwa kubera biriya bihugu rero hari ukuntu bipingana na bino byabo bindi urumva ibintu byose bikomeye biza bigenda bigira uko bihangana barapingana cyane ni ukuvuga ngo ibo bariya bashinwa ikintu cyose kitari iciwabo hariya kiba kigoye kugira ngo ugikoreshe hariya duhereye no kuri za WhatsApp abashinwa ntibazakoresha WhatsApp ntabo ni bakeya kabisa bagira application yabo yitwa ni WeChat niyo bakoresha ni nka WhatsApp yabo nyine niyo bakorera communication ama YouTube ntiba reka da bamwe bagira yandi ma application yabo bakora nka za YouTube ba uploading ama video yabo bakareberaho ama TikTok I think TikTok niyo y'abashinwa niba ya TikTok ngira ngo niyo y'abashinwa kugera hariya rero icyo kintu kwanza cyaranchanze urumva nari ndi mu nzu yifite kila kitu irimo za wifi irimo ibintu byose ariko imbogamizi kugira nka wifi kaza mu ikuzura nikoza kuri YouTube reka da naje kuri WhatsApp reka da nuko mbaza umuvandimwe wari uriyo wigirayo ndagenda nja gushirishamo icyo bita ni VPN hari nyine VPN abantu babizi barayize niyo bagushiriramo noneho bikaba bituma ubasha kwa accessinga za WhatsApp za YouTube zaki ariko hariya biragoye biragoye ururimi rwabo ni telefone umeze nk'ikimeme
ni telefone uvuga igasobanura mu gishinwa ukabaheza ukavuga nibyo ko niyo communication twabagamo none ngo ntawe ati nitwa David none ngo ni dawe dawe umunsi babinyize neze mpamagara nyakinchaza nawe ati yewe nahinduriwe izina ntabwo nkicitwa David ni dawe Aye kugira igihugu ni igihugu cyiza wa ni igihugu cyiza nyine kabisa kimeze ne ebane kabisa cyakoze ari hitandukanira none ukanyamukoreka reka tugaruke abantu benshi bakunda gutera comment ku biryo by'abashinwa ubiryo by'abashinwa ni ibihe wariye yewe sinzi byo nariye kugeza umuntu yari ibikeri nimubona ari uko mbaye uzamenye ko ari ingaruka zivuze kurya Ewe hariya ari ivyo kujya byaho kuriya ibintu byose ni mu mutwe n'uguru k'Imana njewe nkimara gupanga gahunda yo kuja mu Bushinwa nakubise imibare ndeba iminsi na mfiteyo nari mfite iminsi ari myinshi namaze iminsi igera muri 10 ningahe gucya nka 10 nacyo ya niyo namazeyo no ndeba iminsi mfite nkiri na hano ndatse iminsi yose Nzo imara ndi hariya mpana iki kera ndene se nishira mu cyo kurya ndavuga ati sasa aba bagaye ibintu baza barya ntaga arabize ntabwo arabize gwa biya bintu nza mbona kuri za akabwa gikazima akabwa ni kwanda ndumvishe ko habaye kibazo hari bari mu kimbwa zashize aho kugiwa kwa bene data hari aha kugiye mu defense ndaye njye mu Rwanda ni na postinza gafoto akabwa kandi ruhande ngo yingomane ngo ako kabwa naka bese ngo ngo tukagure ndumvishe hari azantuze ko abaturage bamaze imbwa z'abaturanye Imbwa yo ni ibisanzwe nuko nyine gusa batazatubwiraho niyo ariko usanga nawe hano ziriya muturamuza munyamuzamugiraho niyo sinzanye none mva hano njewe nishizemo ikintu cyo kurya ndabaye tubyanga byakunda njewe n'inzara tugiye kumera gutya kuko ngira kanenese kandi kera ikintu wagiye wishizemo uzubona ikintu cyose ukamutekereza ibindi yabane narahageze ikintu nabajije cya mbere cyambere narabaje ntabwo nigeze ndya kabiri mu Bushinwa reka naryaga rimwe naryaga rimwe gusa kubera ko nararyaga n'ubundi kandi nkamenye ko nari ibiryo biri safe ariko kama ngumana kantu kamashaka mu mutima nkumva indi ruzuye gusa singira inzara ariko narageze kabisa ikintu nakoze nabajije restaurant y'abayisilamu ahantu nari ncumbitse hafi yaho nyine ku muhanda hariho restaurant y'abayisilamu eba uriya mwabantu mwe nugenda ahantu ufite amashaka y'ibyo kurya uzuja mu bayisilamu buriya abayisilamu bagiri bogi abayisilamu nibo bantu b'abasirimu nabo ntibazapfa kurya ibyo babonye nabo nabo bagiri neneze niko novuga ndayivumbura nyiriramwo eba nayiririyemo navuyemo twarabaye inshuti baramenye kabisa bagizara bakamaze isura umuyisilamu ndabwira ati ndi kajambo kamiriki ako kajambo kamiriki kanyamwe aka bo barankunze aya barankunze okay ikibazo wankunze twagiranaga ikibazo cya communication wari barankunze communication yacu yari nkeya urumva habagari ni kuri telefone ka kandi kano ka pugusa nkavuga akansubiza arambwira ati se uri umuyisilamu se ndabwira ati shati ndiwe pe ikibazo nagize naravuze ngo inshallah yo nari nyiza ndavuga ataka ikibazo nuko nzanira ibyisengesha akambwira ati senga hano zikankora nuko ebane ndahaba iyo minsi yose ariko ikibazo nagize nari umuceri iyo minsi yose namazeyo ndinda ngaruka niyo mpamvu kugeza ubu sigaye mbona umuceri kamangira urumeza ndimo kwamangira urumeza imbere ikanyica gucya kuzuba ariko rero wa mugani nibyo abantu bishiramo none sibo ko babirya bakabaho bakamera neza kandi ngo ntibaze barinda bisha twagerageje kujya ibyo kujya byabo twagiye ahantu n'umutipe nyine uhamenyereye umuntu aravuga ngo reka ahantu twari turi tubura restaurant y'abayisilamu turavuga reka turye nyine iyo arahamenyereye yewe bazanye ibintu oya nta bintu by'inyama mbi bazanye nta nyama mbi ba oya mani oya biriya bi montage biriya ni aba content creator baba bashaka ama views gusa barabirya wenda ariko kwa mama
ugifata mugitora yewe ugifata ari kibatsi bibano bintu zo gibazazana urusenda isani urusenda akazana bano tureba kuri za TikTok na akazana igikeri kizima akagikozamwo gusa kiki yagitera utugura kama gishuno biriya rero ntabe nani biriya ntazo nabonye n'ukuri abantu bo bivuga gusa wenda bagakabza ariko ntazo nabonye kandi biha oya bari aba urumva content creator giwe nta niba nuri mukona yamayambura gusa kikubita mu mazi akagi biriya bari gushaka views nyine kugira ngo ariko nimba banarya nabi yego barabijya pe ibo nta kibazo bagira mu karyimbwa barya nibindi bintu biriya bidasobanutse ariko no kuvuga ngo nka za restaurant nyine zino zihuriramo abantu benshi b'abanyamahanga none nkuru ya mujyi wa Gwanju niba ari Gwanju nyine sense ko pronounce ariko ni Gwanju niko wandikwa urumva no mujyi uhuriramo abantu b'abanyamahanga niwo mujyi w'ubucuruzi ubundi hariye niwo mujyi wabo w'ubucuruzi uhuriramo abantu benshi ntibokora tibugendaga bateka ibyo abandi badashoboye ariko kabisa eme njibyo nahariye nariye muri iyo restaurant imukugeza ngarutse iyo yonyine kugeza ngarutse kandi ndahindura ibyo kurya indi umuceri wonyine najyaga umuceri n'inkoko umuceri ngo biriho bimva ku nzoka kandi nsigaye rimwe kananirwa kuja kurya kurya umuceri mu gitondo nani warusigaje kubika cyangwa guteteza ariko n'indi mpamvu yagize ituma ndya rimwe ni amasaha impamvu yatumaga ndya rimwe ni amasaha kubera ko iwabo ninjoro njewe nararaga nicaye neza ibitotsi bikabura pipipipi abanyamerika bari ino tubaseka ngo nigute umuntu asinzira ngo yicaye kumbe bya bintu birashoboka abantu ba mbere babasekaga numvaga bitanashoboka ariko kuri ibintu byose ni mu mutwe urumva nje nageragayo baturimbira amasaha atandatu atanu hano muri Kenya baturimbira amasaha atanu mu Rwanda bakabahimbira amasaha atandatu na za Congo noneho nuvuga ngo ninjoro mu Bushinwa nabaga ndi maso pepepepe ndi maso hari abantu twagize tuvugana hano ndibuka n'igihe habaye igitaramo cha ya you watch tonight eh hari yangira ngo hari nka sangahera hari nka hari nko masaha 8 z'ijoro iri hari nka saa 3 saa 2 satangiye nka saa moya ho satangiye saa moya z'umugoroba kirangira icyo gihe 3 zibura icyo gihe twe twari mu masaha 7 y'ijoro sangahe igihe cyarangiye none iri yangira nka saa 9 maso nta nibitotsi mfite none ikibazo nagiraga bwagiza buca nyine bwaca nko guhera saa 11 ijoro ryanjye rikaba rirabaye karyama neza nkicura saa 10 za nimugoroba cyangwa saa 8 saa 9 za ziri abandi bo kera buhabwira umuhungu nasanze yageze aseka n'ubu iyo tuvuganya za nserereza zambwira ati amasaha byaje kurangira umenye kuko iyo buri gihe nagazambwira ati mana naraye nicaye agaseka kaje guhera niyo mpamvu nyine byageza bigora nyine bigatuma umuntu agira ariko kiriya gihugu ni sawa igihugu ni sawa birumvikana cyane hanyuma uragarutse ubwo ngubwo navuga ngo ibintu bishasha ni bihe katugaruke gatoya nyine muri team ibintu bishasha ni bihe kuvuga rutsiriya nubwo ibyo wari wagiye gukora nyine wabigize ibangaho gatoya ariko nyine harabavuze ubucuruzi hari abavuze gusinya amasezerano niyo mpamvu tubona mumeze neza ibyo byose ni ibyagiye bivuga nubwira abantu kabisa abantu b'inshuti zacu nyine kandi dukunda umuntu ukora ubucuruzi kabisa wote ufite buriya gucuruzaga navyo ni impano abantu bagira impano zabo warugira kuriya gucuruza ntago umuntu yivuka mu gitondo gusa ngo wamushinga iduka ngo ucuruze nije abenshi bazo bahomba ariko hari abandi bagira impano nyine n'ukuboko kwiza ko gucuruza ugasanga kabisa kakozeho kose kara yewe muntu ufite impano y'ubucuruzi tafazari kubita imibari gusimbukira yari yahakurya niho aba bacuruzi bose mubona bakomeye bose baba muri Kenya baba muri Congo hono ni Kinshasa ni Iringara igiswahili abatanzania abanyarwanda abarundi abanyakenya abasomali abaethiopia abasuda ngo niho abacuruzi bose bakomeye bose bazabaje kurangurira kubera ko ibintu byahariye nasanze biri hasi kugwe gutobasha kuvuga birahindutse pepepepe none ari nko kuja kuranguraho nk'abantu barangura cyane nk'ubusa naje gusanga abana bacuruzi muza mwuba abacuruzi nasanze bafite ifaranga kabisa okay hanyuma reka tugaruke gato hano no hano muri Kenya ubwo ngubwo dutangiye umwaka w'ibihumbi 2024 n'umwaka n'ubundi utangiye birumvikana ugomba kubamo ibikorwa
tugaruke muri uyu mwaka rero murapanga iki hari zihe gahunda bo uyu mwaka ni sinzi ko hari ibirenze wenda twobizeza kuko buriya naje gusanga abantu benshi umuntu ari uzugenda ukipanika ukamuvuga ngo bizogenda gucukabesha abantu kandi bano bantu badukurikirana buriya ni abantu duheza agaciro banakomeye bakuru abantu bakomeye twebwe tutazi so rero kuza hano kaza gukora ibintu arizo nsigaye numva ngo muri mu gutwika ariko arabazohira hano ngo ko muratwika bikarangira muhiye njewe sinzi gutwika kabisa ibintu zo gutwika simbikunda ndabipinga ndanabyanga ntazo nta mumaro bigira ariko ntabwo twubisha abantu ngo twama tubabwira ngo bitangaza bizoba gusa turacyari team Kanyamukwengo biriya mwatuzaniye ni hagenda habaho innovation kubera ko bizacuga ni ku karubanda tuzaba tubikora tubishe mu gihumbu tuzaba tubikora tubibaheze bagende babona igisha caje ariko kugeza ubu sinokwama nicaro n'amababwira ngo bimeze gucya ngo tuzuzana uyu n'uyu kuko abo tuzogenda dukorana bo wenda hariho bamwe tuzi ariko hariho n'abandi tutazi tuzogenda dukorana nyine muri uno mwaka kuzogenda umera kandi byose tuzogenda tubikorera abafana bacu gusa icyo tubizeza nuko n'ubundi tugihari timi iracahari yewe turabivamo turabandanye umunsi twagiye kubivamo tuzoza hano tubabwire dukoreshe press conference tubabwire ati mwabantu mwe turabaseze ariko turacahari kabisa turacahari kandi dufite gukora ibikorwa byinshi cyane birahari uno mwaka turabifite pe ko turategura ibintu byinshi byo gukora bino bisanzwe ibi byacu bisanzwe birahari dufite gukora no muri iki cyumweru dufite gahunda yo gukora yo gutangira kubaheza ama video hatagize igihinduka nka niposho dushobora kubaheza video kuko tumaze iminsi tudakora tunabiseguraho vraiment impamvu tumaze iminsi tutaploadinga abantu benshi bagenda batwandikira bya bindi nyine nguma mbabwira tugira abafana bacu babandi bataza bisheganye bajya batazana natwe kubera ibihe twe tugira abafana kugira abafana ku buryo niyo tutahadukora badusanga mu gikari bakatubaza ati se bimeze bite mu gikari bakatwandikira hiki bakatubaza ese ko mudakora gahunda zimeze gute na gute nibuka abantu seme twabaye gute umuntu uzama yicara kamwe mu nyaka incasa na Kanyamukwengo ngo kugira ngo bamaze iminsi badakora ngo barashwanye mutangojeya kandi narakumvise ngo yewe twebwe siko tumeze siko muzotegereza mukutwe tuzotandukanwa n'ibihe ariko siko biba bimeze impamvu buriya nubwo muzoza muntu hari igihe kimwe tunyuzemo tudakora kuko hari n'igihe byanabaga timu tugihari twese nuko bino bintu dukora rero ubu nyine twavuga ngo Imana yagiye ifasha abantu ni ukubishimira Imana yagiye ifasha abantu inzira zigenda ziba nyinshi zo gushakiramo amaramuko ubuzima busanzwe rero mu gihe mutatubonye hano kubera ko bino bintu byacu ari impano ziturimo igihe cyose twogarukira n'ubundi dukomeza tugakora urumva gukina comedy ntabwo ari ikintu navuga ngo ni ikintu manje kuja guhiga ngo kugishaka cyangwa kuciga cyangwa imyaka incasa biturimo nubwo twokwicara umwaka dusubire twavuga ati dusubire kandi dutangire yego hari audience bayatwibagiwe biratugora nyine bikadusaba gusa kandi n'abaha batangira ariko n'ubundi dutangira comedy hakabigiye rero ubona nka opportunity ku ruhande amahigwe udashaka kwa gucika ukavuga ati aho kugira ngo ano mahigwe ncike kandi mpambona arimo akantu kameze neza reka bino mbishize ku ruhande kubera ko ibyo nejo ningaruka nzabikomeza nta kibazo niyo mpamvu rero abafana bacu umunsi muzo wamubona tumaze kweza amezi abiri nk'ubu tubabwiye nk'uyu mwaka ushize tubabwiye amashuguri twagize ebantu uyu mwaka ho kabisa ni ibintu nsi twagize ingendo kandi izo ngendo ntabwo ari ingendo gusa z'imfabusa twagiye tugira ingendo urumva zirimo ibintu z'uturaka n'ibiki ko guhera mu kwezi kwa gatandatu nicyo gihe twari dufite ibitaramo biriya by'umuco twakoranaga na Imuhira International twabihereye hano tuje Bugande kandi urumva biriya bisaba buri gihe kirekire ari byo urimwo gusa
none umwanya wo gukora bino bindi bikatugora umwaka uje kurangira nico giye nazindutse nyine nsimbukira ari muri Aziya na hano mu Barabu ngomveyo naraye nashitse nyaka incyasa nico gihe yagiye Bugande nawe muri bire bari bagiye gufasha abantu ibugande na Bonfise ngo aveyo asimbukira Kigali nawe yagarutse jo bundi so urumva ko twese gahunda ziba zimeze gutya kandi twebwe uko dukorana rero ntagarwa ngo umuntu nimba ari muri timu ngo turama tumuzirika ngo tuba muri timu ari ku muntu wo muri timu yacu aba yemerewe gukora akandi kazi kose apana kubusa akazi kose kamuheze ifaranga aba yemerewe kukajamwo kaba k'ivyumweru bibiri kaba akinga rimwe aba yemerewe kugenda akagakora agasubira akagaruka tugatangira akazi kacu bisanzwe ya urumvikana niko bimeze hanyuma turi hafi kugana ku musozo ndagira ngo mbere yuko tugana ku musozo ubwo se dusenge ngo uyu mwaka habe ubukwe umvuze gute intebe irimo kwika nari mvuze ngo se uyu mwaka dusengera ubukwe uyu mwaka dusengera ubukwe cyangwa tureke gusenga nankundiye musaza wacu mwabakobwa ekonoza tafazari kanyamukwe kanyamukwe turakurambiwe mwacu turakurambiwe ndatutswe Okay nubwanje ni Safa ariko gatakaze ngenderaho hanze menye ko ufite David umusoro nsumba kanyamukwe ba kumubwira ntabwo ari keza umunsi nagize uwanje sinzi uzora nacho reka uyu mwaka wenda abantu niba uyu mwaka dufite amakwe umwaka dufite amakwe kabita abantu babwitege hanyuma twari twibagiwe akantu urimboga Yimbogura yibonye muri kamera. Irashutse. Kandi ubwo bihacanye ni kaimaze kumenya makuru. Yego bagaza bindi za bimwe nabonye je bundi evangeliste yavuze ngo abashumba bari mu kujya intama. Ariko yewe se none ubwo bicanye hano kugira ngo yahuye n'umushumba. Evangeliste guherekana nabonye Ibasiya abantu ngo bahe babanyina bameze bamere intama nabi se intama zirariwe kandi hanyuma rero dusoza twari twibagiwe akantu kuko mwifuriza isabukuru nziza isabukuru nziza kabisa birthday biragoye wenda ariko umuntu ntago azayisha imyaka yo ntago ari myinshi cyane sina mikeya ariko nyine iragiye kubera ko sejo yavutse hanyuma mu ijambo rimwe rero kanyamukwengo wagira ijambo tanga ryawe rya birthday yawe nk'abantu mwe iri jambo ngiye kuri tanga mfashe mikoro munyumve cyane nshimiye abantu bose banyifuje isabukuru nziza kuriya nimba wa mugana ruko imyaka nyine yayigenda hari ukuntu nsigaye mbona umuntu anyandikiye message nziza kama nizera ibintu anyandikiye ndi mukunda nk'umuntu ari mukunyaturaho nk'ikintu cyiza kama ncandika ahantu kakibika nkavuga ati uyu muntu atekereje neza ni ukuri ejo nagize isabukuru y'amavuko nabonye abantu hariya sasa niho hariya niho nzanda yari umuhungu wa mama inshuti yanje uba kitengera yarampamagara arambwira ati yewe ati kabisa icyakoze ufite atufite inshuti pe atufite abantu ati nabonye abantu bagupostinze ndatangara vrema yemwe abantu mwampostinze audience yacu ya kanyamukwengo abafana bacu n'abantu bose badukunda mwanyifurije isabukuru y'amavuko ejo ibintu mwanyandikiye ndabizirikana byose ndabifite narabibitse nabyo baguhaye n'abatanze ibya turagushimiye ya oya rata gift ntabwo arizo ziba ziri ngombwa gift gift ntabwo arizo ziba ziri ngombwa buriya gift ya mbere njewe nemera kandi mpa agaciro ni amagambo baturaho umuntu mwabantu umuntu wese wanyifurije isabukuru nziza ejo
mwarakoze cyane mumbabarire umuntu uwo noba ntarashubije mu gikari uwo ntoba narashubije wenda ngo mushimire n'ukuri ku imana message zari nyinshi pe singiye kubesha ndu umuntu ugira chat nkeya ariko iyo habaye nka kiriya gikogwa urumva abantu benshi barakwandikira n'abatageza bakwandikira ukabona barakwandikiye bakwifuriza isabukuru nziza abatanyandikira ntago bivuze yuko hariya rero niho mbonera ko nubwo mutanyandikira murankunda ndabashimiye kabisa uwo abo ntoba narashubije nta mutima mubi nta nabi n'ukuri nuko wenda bishobora kuba byaranciyeho ariko nuko narinzi kuno munsi ndibuze kubashimira imbere ya kamera mwene mama mwabonye umutsima yampaye ariko muzukuru umuntu wese wanyifuje isabukuru nziza imana iguhe umugisha ndabashimiye cyane kandi mukomeze mudukurikirane tubahishiye byinshi byiza ntabwo hatutabangusha okay murakoze cyane ndakeka twasoza ikiganiro nkaba wenda habaye hari ijambo wenda twasize kuko ibyinshi twabivuze twasoza ikiganiro rero mbashimira ndabashimiye cyane ku mwanya mwafashe yego mwaka musha nubwo ngo abafana ba Kanyamukwengo comedian na timu yacu muri rusange twifurije abafana bacu mwaka musha muhiri uyu ni umwaka utari igihegwe ni umwaka utari igihegwe ugabanyikana kabiri uyu mwaka rero mwabantu mwe turabifuriza imigisha turabifuriza iterambere n'ukuri kandi uzababera umwaka mwiza uko tubibifuriza ni nkuko natwe babitwifurije yeme ku mwaka banyandi ibintu mwanyifurije uno mwaka mwatwifurije umwaka mwatwifurije ibintu mwatwifurije hano n'ukuri nje ndabyizeye nizeye ikintu cyose banyifurije muri uno mwaka ko kizaba kandi uyu mwaka ntabwo ari umwaka utari igihegwe kuri yabari sawa Nukundo nyakunda di. Nukunda kuwa muhasha. Nukunda kuwa muhasha cyane. Muhasha. Ahubwo muzamugwera none muzamunyita muhasha. Mwature. Vraiment abafana bacu Imana iba umugisha iki kiganiro twagikoze nta nubwo nta kindi kintu cy'igitangaza hari gihuza ukora ikiganiro abantu bakama baza ngo nuko ngo mwigishije abantu iki nuko ntitwari ku masomo ntabwo twaje kwigisha nta bintu birenze twavuze ngo tuzokora ikiganiro kubera ko tumaze igihe tutagaragara ku biganiro nyine urumva oya barahari baba bahari barahari uzi impamvu mbivuze se oya impamvu nabivuze nuko mfite experience muri bino bintu hari nk'igihe abantu mwakoraga nk'ikiganiro ahantu ngo none suko ngukungwa n'ikiki ngo mwigishije abantu ngo muri kino kiganiro n'ukuri ntitwaje ku masomo uretse ko nta n'uwishuye minerevare wenda ngo aturenganye ngo minerevare yacu irahiye birahiye murashaka ajya abandi none iki kiganiro cyari ikiganiro kiri aho ngaho nyine kuganira bisanzwe ni nk'uko twohura tukicara ahantu n'abafana tukiganirira ntimubigire ibintu z'ibitangaza wenda aho dushobora kuba twateshagujwe ntituvuge uko mubikeneye dusabye imbabazi mutubabarire ariko mu kiganiro siko baya ikiganiro menye ko cyari ikiganiro gisanzwe icya mbere cyari cyo kwifuriza abafana bacu umwaka musha urumva kuva umwaka watangira twari tutara ntabwo ntituranakora kuva umwaka watangira nta video turabaha nta nubwo twabonye uburyo tubifuriza umwaka musha muhira uretse nyine poste zisanzwe gusa abenshi narazibohereje abandi nazishize nyine kuri platform kugira ngo babibone ariko noneho twaje kubifuriza umwaka musha muhire mu kiganiro umufana wa Kanyamukwengo wese aho uri turakwifuriza imigisha n'iterambere c'est tout ndagufatira mikrofoni n'ukuri ntabirebire mwene mama yabivuze twese no kubashimira ko mukomeje kudukurikirana no kudukunda natwe turabakunda umwaka w'ibisubizo kuri mwe mwaka w'amashimwe cyane ibyo mwifuza byose Imana izabibagezeho murakoze amen murakoze cyane rero nongeye kubashimira nshimira abantu bose twari turi kumwe bakurikiranye ikiganiro kugera ku musozo wacu mwakoze cyane mugira umwaka musha turabashimiye cyane ibihe byiza ubwo ngubwo muvi ziraje vuba cyane yego niposho ubwo ngubwo muvi ya mbere iraza n'ibikorwa byose bitandukanye murakoze cyane mukomeze mugira ibihe byiza
Ciao ciao. Thank you.